Vuga. Ubushize ubwo naje hano, papa wawe yaranyishe. Turamusabira imbabazi ku byo yakoze. Wowe wari wagiye kwiga. Mbere murebe wa mubosi rwose yaradufashije, nsigaye nanjye narasubiye mu ishuri nkikiga rwose. Mumeze muteze? Meze neza cyane cyane. Mumeze fresh. Mbere na wa mwana wa mukuru wanjye asigaye yiga wunye ni nguyu nguyu. Hello guys, bimeze bite? Nizere ko mumeze neza. Ya, ni Fabizo wanyu nk'ibisanzwe, muranzi. Abantu barebye video dore ko gushyiraho iyi karitsiye murayizi. Iyi karitsiye ni ya karitsiye umubyeyi yari yishwe n'abana be, habuze gato iyo tutahagera, bamuziza ngo kuko atabagaburiye, ari abana b'ibisore. Guys, rero twaragiye turabikurikirana, duhamagaza inzego, leta ibijyamo, abana barabigisha, ewana bamenya ubwenge. Ubu ngubu tuvugana abana babaye beza beza, n'umubyeyi yabaye mwiza, ubu famille irishimye rwose. Mugumane nanjye muze murebe ukuntu bimeze. Mbere murebe wa mubosi rwose yaradufashije, nsigaye nanjye narasubiye mu ishuri nkikiga rwose. Mumeze muteze? Meze neza cyane cyane. Mumeze fresh. Mbere na wa mwana wa mukuru wanjye asigaye yiga wunye ni nguyu nguyu. Ubu usigaye wiga basi? Nanjye nsigaye niga dera, arabura atatu ngo ndangize, arabura gatoya. Utaza munyamakuru we ngo untabara, aho nari banyiciye mu nzu. Aradufashije. Ureba se. Niba warasubiye ku ishuri fata, si ureba se wowe se? Uyu nguyu nawe Usigaye ufite akazi? Akazi gakomeye. Umva Rwose mama, aradufashije. Nawe kora hano rwose, ndabona mwarasirimutse. Rwose umubyeyi twariyunze. Ngenda nkatera uturaka ariko Televiziyo yawe nkagerageza. yaradufashije. Ndabona mumeze Abana neza bakabaho rwose. neza, nta kibazo. Tumeze neza kabisa. Nawe warakoze kutwunganira, umubyeyi nawe yarakoze kudufasha, akatuba hafi tukabona ibyo turya no kubona akazi n'ibindi byose. Ewana mama, wowe urabivuga uti famille irishimye, nsanze mukina mwasetse. Tugomba kwishima kuko ubuzima bwarahindutse, ko byari bimeze mbere siko bikiri. Abana babaye ntabwo bakinderanje nka mbere mbese. Ubu barumviye, basubiye ku ishuri, bariga neza nta kibazo, nanjye nkashakisha nkababona. Ntago bo bakinywa inzoga se ngo basinde bagukubita? Iby'inzoga babivuyemo, burya baziyahuzaga kubera ubuzima bubi twari turimo. Ubu nta kibazo, babaye abana bazima baciye bugufi basubiye. Reka mbaze n'uyu nguyu, hanyuma wowe? Rwose ntitukinywa inzoga, turashimira YouTube channel yawe n'Abana TV yaradufashije tujya mu ishuri, tugomba kugushimira rwose. Cyane rwose. Njye rero nabonye sinzi umwana wawe wambwiye ati rwose ya famille yarishimye. Dore n'uyu mwana ni uwa mukuru wanjye umwe ufunze, dore uyu nguyu ni uwa Wowe bimeze mukuru wanjye bite? uri aha. Ni byiza. Aha ngaha nawe mbwira, iyi famille uyibona gute? Iyi famille uko nyibona rwose, uko mbere byari bimeze ntabwo ariko bikimeze. Mbere hari intonganya, none ubu ngubu basigaye bishimye rwose, bagira n'urungano rwinshi, bakina neza bitonze. Ewana bameze neza. Guys, ngira ngo murabyumva, ya famille twageze hano tugasanga ni intambara, barimo bararwana, bari banyishe. Guys, mwari munyishe, si nta n'imbabazi mwansaba? Turagusaba imbabazi. Guys, ngira ngo murabibona, barishimye, bameze Twari tumaze igihe neza. turya amateke n'amazi, nta kintu kizima rwose, warakoze kudufasha. Bari babayeho nabi. Ibaze kuba mu cyumweru urya umwumbati n'amazi, ukareba byonyine ifiriti yacu yari amateke. Ifiriti yacu yari amateke. Sha, byari bikaze. Dore undi mwana hano, uyu mwana se we ko ntamubonye? Umwana we ni uw'uyu nguyu, dore ni uw'uyu musore uri aha ngaha. Bimeze bite wowe? Bimeze neza, ngewe icyo mbivugaho. Ubushize ubwo naje hano papa wawe yaranyishe. Turamusabira imbabazi ku byo yakoze. Wowe wari wagiye kwiga. Ubwo ufite umusore mwiza, ufite umusore mwiza. Guys, ngira ngo murabibona, ni famille yishimye. Wowe nawe tugiye kwicara natwe twishimane nabo, tujye no ku muhanda tunywe agacupa, sibyo ra? Njye nshaka kubatamo uyu munsi kabisa, nshaka kubatamo kuko biranshimishije kuba ubwa mbere naraje nkasanga muri mu ntonganya bimeze nabi. Mwenda ko nanjye mwari munyisha habuze gato iyo ntirukanka ngo ngende. Biranshimishije kuba nsanze mumeze neza mwishimye. Kanicare tube twiganirira. Rwose mwarakoze kudufasha, natwe ubu ntabwo twakabaye tumeze gutya. N'abandi bose mukorana iyo mwana wa mwarakoze rwose, Imana ibafashe. Ni ukuri ubu turishimye, tumeze neza, nta mushiha nk'ibya mbere by'ibintu by'ubutindi twari dufite. Mwarakoze, mushimire n'abandi. Murakoze cyane.